Ereka tujijane tujijane aha Apple Football Club imyitozo irayirimbanyije cyane umutoza Darkonovic akomeje gutoza abasore biwe yaramaze iminsi umusore wiwe witwa Dauda akaba ari yaravunitse afite ikibazo cy'imvune uyu Dauda ari Onidasi ubu ngubwo rwose imyitozo arimo arirukanka yari yagize ikibazo kuno kuri match ya Zamu ntago ari Dauda ari Onidasi ni Saidu Yusufu Dauda ahubwo njyewe ningere Onidasi uyu nguyu ntago yari yakinye no kumukira w'igicuti bakinye namukura abantu wenda barabaye ine hose nawe ari kugenda bamuruhutsa n'amari ntago yikinye ubwo rero yari yaravunitse cyane cyane kwa kinyi mikino myinshi mwabantu yakinye mikino myinshi rwose yabi yaseka apfa yisukiranyije n'abanyarwanda bagiye mu kibe gihura rusha nibo bagiye kweguye ariko abandi banyamahanga nibo barushe gukina ubwo rero yagombaga kuba yaruhuka ariko yari yagize n'ikibazo cyo kuhino nyine yari yarakomeretse yakize yakize rwose ariko n'abandi myitozo ariko umutoza arimo aratangaza ati Onidas ngiye gukorera igihugu umukinnyi ati uwitwa Risena agomba kuzajya agurukira ibicu aravuga ati uyu ni umukinnyi mwiza ushobora kuba yavamo urutahizamu ukina ku ruhande cyangwa se upwenta kubera tayi ibyananiye abandi kumuze kugorora ko ntabwo ko umuntu agorora igiti kikiri gitoya se ariko nawe aravuga ati cyacaje iyo cyacaje iyo cyacaje ati igiti yamaje ati igiti cyakundanye ari kiri niyo wakigenza gute ntiwakibona ejo hagongororoka da ubute se ejo buri kamacyo ntabwo ubonaga yikoze y'ibicu yirukanka yirukankaga nyine ahari abantu batajya bareba umupira w'umusaza tugatanga nabonye bakeneye ariko nabonye igikini cyambaye cumi na kangahe cumi na rimwe kinyanyagira cyiza umupira ati kontorore cyakoze nuko yirukanka nyine kuri mukuru ntabwo umuze cya none ngo ariko Novica agiye kukigorora yaka yavuga ati uri we mukinnyi mu kipe mufite nimero ya mbere igiti gishaje cye ntawe ukigorora ubutare n'usubira uzamumubariza zakubwira noneho neza uzamubaze basubirayo ku buryo ngo kizaba kirushe ba odibo na ba mamadusi ngo hari igihe batazagaruka ariko nanone iyo apeli vuba gato irimo uwitwa pavel inzira ku mugoroba kongo brazzaville kina rodasi niwe wari warinze sizamu yarisubiyemo arisubiyemo kandi batsinze batsinze ariko batsinze sudani yepfo ni sawa sudani nyine bateranamo sitipe zarahindutse neza ubu ngubu utsinzwe n'amavubi ntabwo ufite amavubi yawe utsinzwe ndetse umupira warahindutse hanyuma rero tukiriye kuri apeli igomba guhura na piramide muti rero piramide ushinzwe gutata amakuru ngende umutasi mbazanira ya piramide kugira ngo muyamenye mumenye ko ejo yarahiriwe yageze saa cyenda z'amanywa yavuye saa cyenda oya piramide se yarayihasanze piramide yari iy'abantu bayo bari bagiriye kumenaho amazi igikombe bagiye gutwara cya egypt cup bari bagiye kukimenaho amazi muri emira arabzi iwabo w'umufatanyabikorwa wabo sha iwabo w'umushoramari witwa sale umushoramari yabajyanye ku mazi nka kuriya manisiti y'igitwari batwara bakabijyana i budabiyara kuzerekana igikombe baragiye bajya ku cyicaro cy'ikipe yitwa ariwada efusi niyo n'umufatanyabikorwa wayo nawe ni umuntu w'ikipe ni zimwe nyirimari ni nyiribintu nyine sale omar shamsa yari yagiye avuga ati bana banjye mwese muze mwishimane mujye ku ifaranga ryanjye mbajyane mu bwato mutembere umuyobozi wa piramide rero aravuga ati tumaze kuba ubukombe dutwaye igikombe cy'igihugu igikombe gifite agaciro ubu igisigaye ni shampiyona turi gukora ibishoboka byose ngo tugende dusunika harahire tuyegera n'ubundi yaciye atwaye mu mashyamba bati n'ubundi igenda itwiba atariko intego dufite zacu ni uko nk'uko tumaze no kugera muri kafu champions league igisigaye tugomba noneho kwiyentegaramo tugashyiramo icyicaro cyacu bakatwumva bati kandi tugomba guhera ku ikipe tuzajya gukina nayo hariya i Kigali yitwa HPRFC bati abakinnyi bacu bose bameze neza kandi biteguye kwitangira piramide ku buryo mu myaka iri imbere izaba ari ikipe y'ubukombe nk'uko n'izindi zo zarahiriye zigira zivuga ngo ni ubukombe bati tugiye kubaka fani besi izaba ikomeye bati nubwo abafana bacu batari aba benshi atari kuko byagenda kose tugomba kubyubaka tukabyubaka kugira ngo bakarokwita i Kigali ko hari abantu bakurumva Kigali ni uziko n'abafana bayo rero apeli ngo ubushize wagiyeyo usanga yabana ngo abafanaga piramide ngo bari abana niko waje uvuga nubwo ibyo bitego bitandatu ntibyabuze kuba byinshi piramide yavuze ngo ubutaha nujyayo ejo bundi ngo uzasangayo abafana b'ubwoko butandukanye nta gikonyozi yongeyemo ariko se yongeramo iki ntibifite
irabifite intwaro zayo zasanga ifite intwaro zayo yarisanga ifite ibitwaro ruhonyangandi birwanisho ruhonyangandi yiguriye isanga mu byayibayemo bizi kuzengereza amaki ereka kugurya kugura abakinyi beza ariko hari ubona bonye baguze D oya nabyibutse hari uwo baguze muri Zamareke Tareke niba ninde Tareke hari uwo baguze muri Zamareke byo ubwo rero baravuga bati hamwe n'ibyataka byacu n'ibikintu byo hagati bati intego ni ugutsinda APR mu cyumweru gitaha urugendo rwabo rwo urabizi ko baza muri jet privé ushobora kujya kubona ukabona bahageze no ku wa gatanu cyangwa se ku wa kane ubwo nabyo tuzakomeza kugenda tumukurikirana n'ibyo ku gatandatu ariko piramide urumva ko yiteguye cyane ubwo rero ni ukureba nyine ko iyi APR football club nayo ikomeza imyiteguro ariko hafite akazi katoroshye uti gute burya piramide nubwo wenda yagira n'abakinnyi benshi bakina mu ari abakinnyi bakina mu ikipe y'igihugu ariko hari abandi baba bari aho ngaho basigayeyo nabo bakomeye bakina bakayigirira akamaro APR abakomeye babo ngenderwaho n'umutoza Darko Novic yabigarutseho ati mfite akantu k'impungenge ati ibikinnyi byanjye byinshi nkunda kwifashisha biri mu makipe y'igihugu ni bake bakina mu ikipe y'igihugu nabo babanza muri bake hehe na ni benshi cyane muri kipe y'igihugu oya n'uwagiye burya uranyenda azahita agaruka n'uwagiye niyo atabanzamo uramubara hari ibyiringiro Gilbert nubwo ataba yakinnye ariko arahari ngo batari mu ikipe ya APR nyine kwabara none ukagira ngo ubwo si benshi kuko urumva ariko si ibyo bintu kandi ubizanyute iyi mihini mishya mwuka byaramwe reba aho byagenda byiza namuse oya reba bashe genda reba ahantu bizimiriza rwose byanadukoraho ubwo urumva nushaka kubirikira gutyo hanyuma ubwo abakinnyi icyenda ni benshi mutangaza ni benshi abakinnyi icyenda batari kumwe n'umutoza akazaba rekipera ku wa gatatu ubwo urumva nabwo bazaba barushye bamaze bamwe na bamwe bamaze gukina uwo mukino bazakinamo na Nigeria akaba rekipera ku wa gatatu kandi bakina ku wa gatandatu ni ibintu bikomeye ni ibintu bikomeye ariko none n'udasi ntabwo bagiye hano ngo bicare Pavel azaza ryari Pavel ubu urumva ikipe y'igihugu yabo ni ukureba match yabo na Congo Brazzaville yindi igihe izabera yewe ni ya Mauritania bimenya ya mbere iri buyikina uyu munsi nyamara uri kubyita ibintu byoroshye birakomeye urumva kandi APR ntiyagutegera indege yigenga oya ntabwo yabikora ni ugutega bugenzi niyo waba wayibuze ushobora no kurahira wowe tugumayo nushaka ntuwukinire kare ibyo twe ntitwabivamo uri kubyoroshya ariko ni ibintu bikomeye uzabibona bigeze ku wa gatatu hari abakinnyi bataraboneka ndetse wenda nabo babonetse ngewe mu nkengero za Darko Novic ndazumva ntabwo bakinnyi waba rekipira ku wa gatatu ngo uvuge kandi niba ugenderaho ngo impungenge zibure kubaho hari uwo byiringiro Gilbert wavugaga hakaba niyo mugabo Claude si babiri hakaba Yunusu na Kremu si bane hakaba hagati mu kibuga ndera hagati mu kibuga ruboneka si batanu hakaza imbere Gilbert batandatu hakaza na muzungu barindwi hakaza Pavel Nzira na Mamadusi abakinnyi icyenda ni benshi babantu abo bantu ni ngenderwaho niyo minyamba ni bo bantu b'inkingi za mwamba uyu mugabo witwa Darko Novic yubakiyeho ikipe ye abandi burya ni ukubashyiramo ni inyunganizi ariko burya babafata nk'aho ari abantu akigenda ari abaho ngaho ubu kudogagira nyine mu kibuga ngera ndabona aka kantu k'impungenge uretse ko nyine ntagashyira piramide ngo ikamenye ndi umunyarwanda ntakayereka ariko aka kantu karakomeye karagoye ibyo rero tuzakomeza kugenda tubigarukaho by'imyiteguro ariko umukino wo uzaba ku wa gatandatu ubwo yaba uko piramide ikomeza kugenda yitegura ibiringaniza APR ikomeza kugenda yitegura ibiringaniza tuzakomeza kugenda tubigira ubwo rero piramide nyine nawe ndasi urumva nayo imyiteguro irayibendeje nyuma yuko ivuye kuba yaserebura icyo gikombe yavugaga ni ukuba nayo ivuga ati tugiye kwitegura turwane no kugira ngo tuzabashe kuba twaza duhigike iyo kipe ya APR football club nayo yitegura i Kigali bavuga ati ejo serebura uvuga ati baravuze ati kivuga ati yarahindutse ya synthetic turyaga yarabimenye inkuru yatashye baravuga ati bagiye kuri stade urumva Kigali niwe uzwi n'abafana bayo rero APR ngo ubushize wagiye usanga yabana ngo abafanaga piramide ngo bari abana niko waje uvuga nubwo ibyo bitego bitandatu ntibyabuze kuba byinshi piramide yavuze ngo ubutaha nujyayo ejo bundi ngo uzasangayo abafana bwoko butandukanye ntagikonyoza yongeyemo ariko se yongeramo iki ntibifite
irabifite intwaro zayo irisanga ifite intwaro zayo yarisanga ifite ibitwaro uruhonyangandi birwanisho uruhonyangandi yiguriye isanga mu byayibayemo bizi kuzengereza amaki ereka kugurya kugura abakinyi beza ariko hari ubona abonye baguze D oya nabyibutse hari uwo baguze muri Zamareke tareke niba ninde tareke hari uwo baguze muri Zamareke byo ubwo rero baravuga bati hamwe n'ibyataka byacu n'ibikintu byo hagati bati intego ni ugutsinda APR mu cyumweru gitaha urugendo rwabo rwo urabizi ko baza muri jet privé ushobora kujya kubona ukabona bahageze no ku wa gatanu cyangwa se ku wa kane ubwo nabyo tuzakomeza kugenda tumukurikirana n'ibyo gatandatu ariko piramide urumva ko yiteguye cyane ubwo rero ni ukureba nyine ko iyi APR football club nayo ikomeza imyiteguro ariko hapfite akazi katoroshye utigute burya piramide nubwo wenda yagira n'abakinnyi benshi bakina mu hari abakinnyi bakina mu ikipe y'igihugu ariko hari abandi baba bari aho ngaho basigayeyo nabo bakomeye bakina bakayigirira akamaro APR abakomeye babo ngenderwaho n'umutoza ariko Novici yabigarutseho ati mfite akantu k'impungenge ati ibikinnyi byanjye byinshi nkunda kwifashisha biri mu makipe y'igihugu ni bake bakina mu ikipe y'igihugu nabo babanzamo ni bake odese na ni benshi cyane muri kipe y'igihugu oya n'uwagiye burya uranyenda azahita agaruka n'uwagiye niyo atabanzamo uramubara hari ibyiringiro Gilbert nubwo ataba yakinnye ariko arahari ngo batari mu ikipe ya APR nyine kwabara none ukagira ngo ubwo si benshi kuko urumva ariko si ibyo bintu kandi ubizanyute iyi mihini mishya mwuka byaramwe reba aho byagenda byiza namuse oya reba abashe genda reba ahantu bizimiriza rwose byanadukuraho ubwo urumva nushaka kubirikira gutyo hanyuma ubwo abakinnyi icyenda ni benshi mutangaza ni benshi abakinnyi icyenda batari kumwe n'umutoza akazaba rekipera ku wa gatatu ubwo urumva nabwo bazaba barushye bamaze bamwe na bamwe bamaze gukina uwo mukino bazakinamo na Nigeria akaba rekipera ku wa gatatu kandi bakina ku wa gatandatu ni ibintu bikomeye ni ibintu bikomeye ariko none n'udasi ntabwo bagiye hano ngo bicare Pavel azaza ryari Pavel ubu urumva ikipe y'igihugu yabo ni ukureba match yabo na Congo Brazzaville yindi igihe izabera yewe ni ya Mauritania Mauritania yabimenya ya mbere iri buhe ikintu uyu munsi